Nagukunda cyane byemeye. Cyane ahubwo. Oh, okay, n'icyo avugaga rero. I'm very open. Na none se n'umusore kandi mwiza kandi ufite urukundo rwinshi. Gutinyuka kwawe kwavuye hehe? Gutinyuka kwanje? Namaranga mutima yanjye. Nta mudamu utagukunda, nta mukobwa utagukunda. Ndabona rero wujuje ibyangombwa. Oh God. Abantu banje ni umugisha, ntagomba bona nk'umutwaro. Ntagomba bona nk'abantu bazazana ikibazo mu buzima bw'umuntu, ahubwo wowe nizere kutazazana ikibazo mu buzima bw'abana banje. Ubumvisha ko amubwiye ngo aramutse abyemeye yamukunda. Ngo cyane ka. Icya mbere ni urukundo rwaba ruri muri njyewe. Kandi urukundo naba nagukunze ngoma no kurukunda abana bawe. Urimo uraha icyizere abamama bafite abana. Ndabaha icyizere cyane rwose. Ahubwo urimo urababwira ati nimwihebe, murabona ko hari abasore bakishaka kandi bashaka abamama bafite abana. Urumva rero icyo usigaje ni ikintu kwiha Imana. Urabyira byemeye kwiha Imana? Ye, umva aho nta gihombo mbirimo. Ukakira agakiza. Data ndagushima ku buzima bwa mwene data. Ndagushima Mana ko uri Imana nziza, icyo wateguye ntago ari cy'abantu bategura. Mana nicyo tugukundira, nicyo ngukundira. Amanywa nijoro uhora untangaza. Gasaro TV. Reka mwibarize se wamukunda? Urukundo nyarukundo? Nagukunda cyane byemeye. Cyane ahubwo. Oh, okay, n'icyo avugaga rero. Ukamera amarira we rwose. Manager nari kumvira angahe uriya mu manager wa line. Wumvisha ko amubwiye ngo aramutse abyemeye yamukunda. Ngo cyane ka. Cyane. Ane byo kiri gute? Mana we, ndukubisengera. Wese wamukunda? Isi, okay, urukundo. Ali, we open, na wonyine open. I am very open. Na none se n'umusore kandi mwiza kandi ufite urukundo rwinshi. Na doko ntacyabaye, umuntu wese wamukunda by the way. Ntabwo utujija kubera ukuntu umuntu ameze n'uko ateye. Kandi urukundo buriya ruva kure, ruva kure. Bisaba ko mumenyana, bisaba ko mwigana, none mukana bisengera Imana ikorera kwibashyigikiye. So ntacyabaye, rwose umusore mwiza, nta kwisuzugura, nta mudamu utagukunda, nta mukobwa utagukunda. Nge kankubaza akabazo kamatsiko ubundi. Ni gute bavuga ngo ko mbona ko gahanze hano bahari beza kandi benshi bavuga ko abahungu babuze. Ugavuga uti ngiyewe ndashaka umumama ukuze, yes, ufite abana bane, ubusa bwumva ibyo bintu byashoboka? Byashoboka cyane. Gute? Nk'uko wabimbwiye, hari ahantu wambwiye kare kungira inama. Urambwira ati nuzabona umukobwa agenda afite ateye nyine afite amabuno. Yes. Mukunde uvuge ko kubera ko wabonye ukuntu ateye. Icya mbere ni umutima mwiza wamubonye. Roho yiwe nyine uko wayibonye. Tukabanza tukamenyana uko wabivuze. Yego. Ukabanza ukamwigaho, wabona afite urukundo ukamukunda. So uravuga uti ibyazana nawe nta kibazo, yaba yarabyaye afite abana bane, ariko di hari n'umudamu maze ufite abana 10 maze kurongorwa ejo muri n'umusore, sinzi ko mwamubonye cyane rwose. So urumva rero urimo uraha icyizere abamama bafite abana. Ndabaha icyizere cyane rwose. Ahubwo urimo urababwira ati nimwihebe, murabona ko hari abasore bakishaka kandi bashaka abamama bafite abana. Kuko hari igihe tugira complexe cyangwa se bakadushiramo complexe, bakatwumvisha. Hari nka hari umugabo ugize kumbwira umusore umwe ati ufite standard iri high. Kuko namubwiraga nti njyewe kugira ngo ndongorwe hari bigomba gukorwa, sinshaka gucumura mbere yo kurongorwa, nshaka kugenda uko Imana ibishaka ubu ngubu, nshaka kuba haravuga ngo ngo ubusubwo ko ufite abana bane n'izo kondisiyo zose
Yee nuko yambwiye ati ubu nabizashoboka nta muntu uzabona ati wowe wakagombye kwiyoroshya kuko ufite abana ndamwe nuko ibyiringiro byanjye biri ku mana ntago biri kuba ku muntu ubwo batazabishobora sabanje sabanje rero urumva ariko Imana ize kwerekana ko byose bishoboka birashoboka byose so wa ufite abana rwose humura dore hari abasore rwose bifuza urukundo nibizana nabyo nabana kuba bana numugisha by the way abantu banje numugisha ntagomba bona nk'umutwaro ntagomba bona nk'abantu bazazana ikibazo mu buzima bw'umuntu ahubwo wowe nizere kutazazana ikibazo mu buzima bw'abana banje urumva navugaga muri rusange okay muri rusange oh god gira gira bikora numugisha ahubwo nahita mba papa wabo Neza rwose birikoze nukuri rwose nukuri no gusenga rero tukareba rwose ko Imana ibishyigikira ari kindi kirora ratinyuka nukuri rebo no mama aracyari muto ya numujene pe narabubwiye kare ntiwamenya wenda akafite nabana yabakunda kunyita umukobwa ariko ehana hakinavuze wenda reko mvuga utyo nta kibazo rakimwe yarasa neza mbese urabona ko akeye afite namahoro nubwo hari byamubaye ariko abona ko yiyakiriye urabona rwose ndeka mbona ikizungereza icyo mu mama urangije uratinyuka uti nkanjye kiroso reka nihagarareho mubwire ko kiroso ibundi ubwo ngubwo biturukije kuki buse wumvaga koko urabona byashoboka birashoboka cyane icyambere icyambere ni kizere ubwo rero kuba namukunda nuko naba namubonyemo icyo kizere kandi nanjye numva nkifitiye bikabira baye rero kuri televiziyo okay ikibazo cyambere okay gutinyuka kwawe kwavuye hehe gutinyuka kwanjye namaranga mutima yanjye amaranga mutima bisobanura amaranga mutima gute ni nyine no ni ama feelings afite ni kizere ya cy'umutima wanjye urabona wenda mvuge nsubira inyuma gatoya ibyo mba nahuye nabyo byagiye binyigisha yes biranyigisha bimpisomo kandi bimpa no gutinyuka okay ikibazo cya kabiri ubuse challenge zose Imana yaguha kuko umukobwa n'umumama si ikintu kimwe buriye yes ikintu kimwe ubona mudamu nkanjye nubwo bwose uvuga ngo ufite ibyishimo n'iki ariko haba harabaye ibikomere n'ibiki n'abana barakomeretse so nk'umusore ubu kavuga uti mbonye umumama ufite abana reka ndebe ko byashoboka uri sure wakwitwara gute muri urwo rugendo rwo kugira ngo n'abana bakwemere abana no kandi si gusa njye ndi kwivugira ni kuvuga in future Imana ishaka kuguha umudamu ufite abana wabi ni gute wakwitwara nk'umusore uje mu muryango kuko urumva uzabudiringa n'umugore ari kudiringe n'abana batari abawe mu maraso bakomeretse ni gute wumva iko nuva ari pressure n'indi pression zabufite wabyitwara mute icya mbere ni urukundo kwabari uri muri ngewe kandi urukundo naba nagukunze ngoma no kurukunda abana bawe kuko na maraso yawe noneho nanjye nkaba papa wawe kuko useka sandi na gukunze nyine ngoma no gukunda abana bawe benga baba babaye abanjye none abana bakwanze abana banyenze ko birashoboka hari igihe abana bakunda nyina cyane bakamugirira ifuhe erega tuvuge ngo bakwanze bakavuga ati nta muntu nshaka ko wongera guhura na mama bibaho ari bikomere bituma bakora ibyo ati sinshaka kongera kubaza mama wanjye wabyitwara mu gutewe n'umusore ngiye nagerageza kwiyegereza abana cyane nkabashyiramo nyine umutima mwiza nyine ku buryo bankunda bajya bavuga ngo ushaka ngo umwana ngo yigire ngo nyina niko bajya bavuga nakwiyegereza abana cyane nkabereka yuko ndi papa wabo
nkabegereza cyane nyine ngabere ku rukundo. Papa we yagiye icyo gihe. Ngabere ku rukundo. Papa we bakije icyo gihe tubwe tuti ari mu buzima. Wenda akaguteza ibibazo wabyitwara mute. Kuko ari nabikora badashaka kubona abagore babanye bagira amahoro. Bibaho ibibazo ndi kubaza bibaza mfite impamvu. Hari n'icyo ushaka gusanga ngiye nshaka kurongorwa atari ngiye ndikuvuga muri rusange ariko reka wenda nivuge kuya byumvikane neza. Noneho ugasanga umugabo mwashakanye ari guteza ibibazo uwo nguwo uje. Kubera ishyari, kubera ubugome, kutifuriza umu ex wiwe ikiza, wabyitwaramo ute nk'umusore. Njyewe rero wenda icyo nakubwira kiburigize ko hari igihe nko umwana akunda umukozi cyane kurusha umubyeyi we. Yego kubera. Birashoboka bitewe n'ukuntu aba yamufashe. Keba yamuhaye ukuntu aba yamwigirije akamubwira neza ikintu cya mbere burya ni umutima mwiza n'urukundo weretse umuntu biraza. Yawe, that's good. Ni byiza. None cya nyuma shaka kukibaza abantu bakahita bavuga byinshi ariko nta kibazo. Nk'umugore udakunda guteka cyane wabigenze ute? Ko udakunda guteka? Yeah, udakunda guteka. Umugore udakunda udakunda guteka, mbese umugore arateka ariko ntibimubamo. Cyuvu ahari si bya buri munsi umudamu uri open mind. Uri open mind. Mbese atari wa mudamu wo muri no ntuza. Muri no kategori traditionnelle y'abanyarwanda umuco nyarwanda kuko umenye ko ubu abantu benshi bagiye hanze dufite mentalite zitandukanye twakuze bitandukanye nkuko mbivuga donc yego si bose ariko ndi kuvuga iyo kategori y'abagore irahari tubwiye Imana iguje nk'umugore nk'uwo wabigenza ute? Ya ibintu byose birashoboka kubera yuko umugore yumuzanye umuzanye kujya bamwuzuzanye ntago umuzanye yenda kujya ngo abe umukozi wawe ajya gutekera. Exactly. Yego. Nawe ushobora kubikora cyamukicara mukaganira ati wenda nzabikora iya iki gihe nawe ejo ubikore byose ni ubwuzuzanye rero byose bumva ni ukumvikana mukabyuzuza. None se nkubwiye nk'ubu unzanye tuvuge ngewe example famiye yawe ni nkunde wabigenza ute? Je icyo nakubwira jewe nagukunze famiye yanjye ntago kuko wenda umubyeyi wanjye se uzaza kunyubakira urugo nazakoresha uburyo kingenda mbakwegereza bakagukunda icyambere nuko njye nagukunze noneho byanze completely kuko bibaho ukabona umuryango wanze just umukobwa nta bafite impamvu zihariye ariko tari impamvu yatuma wanga umuntu. Ya je ntago byashoboka ko nakureka ubwo twagenda tukava hafa aho ngaho tukabava mu maso kwigendera wa muhundo wa mungisha mbese tukabanga tukigendera urumva ndabona rero wujuje ibyangombwa oh god gose ndabona wujuje ibyangombwa. So ikindi gisizere nuko wakira Yesu Kristo nk'umukiza ugakira Imana ukiha Imana kuko mu bintu byubaka neza harimo n'Imana buriya ijambo ngo yubatse atubakiwe ku Mana byose aba ari ubusa. Ya so ni umwami ufite ibintu byinshi bisa neza ariko nta Mana irimo byose ni ukuri n'ubusa. Niyo mwami ukennye mwami udafite byinshi ariko mufite Imana mufite ayo mahoro munezero urumurashaka urumva rero icyo isigaje ni ikintu kwiha Imana. Urabyira byemeye kwiha Imana? Ye umva ahubwo aho nta gihombo mbirimo ukakira agakiza Yesu nk'umukiza nk'umukristu kabisa mbese ukaba umugaragu wiwe kabisa ukaba inshuti ya Yesu Kristu. Ubwo rero ni ibintu rero noneho reka tukwatuze rero reka tukwatuze rwose iwiteka byumve abone ko nukuri kandi burya Imana ifite inzira nyinshi sibyo Imana ifite inzira nyinshi niwemera kunkwatuza uratura cyane uremeye kwamera Yesu Kristo umukiza nkagenda wese amen amen rwose dore manager wanjye n'umupasteri uri hariya araza kuza kugusengera wakire Yesu rwose ni ikintu cyiza buri Imana igira inzira zacyo inzira zayo ariko nkwifurije
nkwifurije kugira amahoro y'Imana, nkwifurije kugira umunezero wa Yesu, kandi ndagushima kuri kuhaje yawe, kuraje yawe ufite rwose n'urukundo ugira muri wowe, urukundo ufite muri wowe, kandi nzi ko byose Imana izabikora, sibyo? Ubu rero turasenga twumva icyo Imana ivuga. Reka nkwatuze rero, sawa. Reka ubwo rero reka kwatuze yuzi icyo bivuga, ngira ngo urabizi. Ndabizi. Uvuga iki? Kwatuze no. Bivuga iki? Kwatuza. Reka mbikubwire rero. Donc ni nko kuvuga ngo ugiye kwemera ko Imana ikubera byose. Donc bya mahoro ambazaga wa munezero umbaza kwa kunina biciyemo nkumva meze neza ni ukubera iyo Mana ngiye kuguha. Kandi ubyizere dushaka kubigira blaga ariko ari ukuri. Ntabwo ari blaga nageze ku Mana ibyo blaga zishyira hasi. Ni ukuri ku Imana ariko ni Imana ira blaga nta kibazo, Imana igira imuho, Imana ni nziza yari kwigira inzira nyinshi. Rero noneho reka nkwatuze ku ijambo rya tubwira muri mu Baromani muri Romans haratubwira ngo ni wakira Yesu murakoze kuma Bibiliya. Biravuga ngo mu Baroma 10:9 haravuga ngo ni watuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye uzakizwa. Urabyumva? Kuko umutima ari wo muntu yizeza akabarwaho gukiranuka kandi akanwa akaba ariko yatuza agakiza. Uko byanditswe bivuga biti umwizera wese nazajya gutse ntazakorwa n'isoni. None ubu twumvishe ko ijambo ni watuza iki akanwa kawe yuko Yesu ari umwami ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye uzakizwa. Hari ibintu bibiri, hari ukwatura n'akanwa, hakaba no kwizera mu mutima. Abagiye kudusobanurira kuko umutima ari wo umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka, si ibikorwa ahubwo ni umutima. Kandi impamvu ivuga akanwa ngo nuko akanwa akaba ariko yatuza agakiza. Kandi iki kintu gikomeye ugiye kuguma muri wowe kuko ibyanditswe bivuga ati umwiza wese nazajya gute ntazakorwa n'isoni. Ntuzongera gukorwa n'isoni na biriya byaguciyemo kuko Imana n'ukuri izihesha icyubahiro. Rero ubu tugiye kwatuza akanwa kuko twabonye ko akanwa ariho umuntu avuga. Uyu munsi tutavugana ntabwo twari kumenya ibikurimo n'ibindimo, nuko wanyakiriye ukamvugisha. Yesu nawe nuko rero, nubwo tutamubona ariko ari kumwe natwe. Kuba ugiye kumwakira ukabyizera ukanabyizera mu mutima si ukumwakira gusa no mu mutima, kandi uve hano kwera uzi yuko uyu munsi wabaye umwe na Yesu Kristo. Amen. Tugiye kwatura. Nuko umuntu no kwatura umusha iki? Ibyo ni byo kwatura. Kwatura no kwihana. Icya kabiri. Kwatura ku mutima no kwatura mu kanwa. Kwihana wakira nde? Yesu Kristo. Niki? Umwami. N'umukiza. Kuko yaje kudukiza ibyaha. Ikintu cya mbere yaje kudukorera ni kudukiza ibyaha. Rero nabyo byaha byose urwano nabyo buri munsi. Tutazi. Wowe uzi wenyine. Yesu nibyo yaje gukuraho rero. Amaraso yiwe uyu munsi ntago byongera kukubarwaho. Nibyo uzakora ejo uzajya ugenda kwa Yesu uvuga uti Imana fasha. Urumva? Kwakira agakiza ni bimwe, urugendo ni ikindi. Ariko uzaba ufite karita ikwinjiza mu ijuru. Kuko byavuze ko byose ari kwizera mu mutima. Reka rero tubikore. Ufite question mbere yuko mbikora umbaze uko ugomba gukora ikintu uzi kandi wumvishe wasobanukiwe. Si mbere ikibazo ufite kuri ibi ngibi byo kwakira agakiza na Yesu umbaze. Oya, kwakira Yesu nta gihombo kirimo. Kandi koko birakwiye nyine, ni umunyamahoro atanga amahoro kandi atanga n'umunezero n'ubuzima. Agatanga n'ubuzima. Ubugingo buhoraho. Yego. Nibyo. Njye cyangwa hari ikibazo kintu ufite? Ndumva nta kindi. Nta kintu ndabona ubayisho kuri shoke. Biragutangaje. Oya. Okay. Nuko utarubyiteguye siko niko Imana ikora. Ibyo nkundira Imana ntabwo ireba nk'abantu kandi ntabwo igenda aho abantu bagenda. Reka rero nkwatuze, sibyo? Nimara kukwatuze ndahita ngusengera. Kuvuga ngo Umwami Yesu. Mwami Yesu. Ndagushima. Ndagushima. Kubw'uyu munsi. Kubw'uyu munsi. Ndashima urukundo rwawe. Ndashima urukundo rwawe. Ndashima ko wankunze bihagije. Ndashima ko wankunze bihagije. Ukamfira ku musaraba. Ukamfira ku musaraba. Kandi mu bo watoye. Kandi mu bo watoye. Nanjye ndimo. Nanjye ndimo. Ku ijambo ryawe riravuga ngo. Ku ijambo ryawe riravuga ngo. Unagaritwe tugusanga.
Ntabwo ari kutugusanga. Ahubwo ni wowe dusanga. Ahubwo ni wowe dusanga. Kandi mwuka wera akatwihishurira. Kandi mwuka wera akatwihishurira. Tukamenya uwo uriwe. Tukamenya uwo uriwe. Uyu munsi maze kumenya. Uyu munsi maze kumenya. Ko kukwakira ari by'agaciro mu buzima bwanjye. Ko kukwakira ari by'agaciro mu buzima bwanjye. Ubwo ijambo ryawe rivuga ngo. Ubwo ijambo ryawe rivuga ngo. Inatuza n'akanwa kanjye. Inatuza n'akanwa kanjye. Yesu Kristo ari umukiza. Ko Yesu Kristo ari umukiza. Ari umwami. Ari umwami. Ubugingo bwanjye. Ubugingo bwanjye. Ndabankijijwe. Ndabankijijwe. Ndetse nkabyizera mu mutima. Ndetse nkabyizera mu mutima. Ndabankiranutse. Ndabankiranutse. Ndabyatuye. Ndabyatuye. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Uyu munsi ndakwemeye. Uyu munsi ndakwemeye. Ndakwakiriye. Ndakwakiriye. Mu mutima wanjye. Mu mutima wanjye. Muri roho yanjye. Muri roho yanjye. Mu buzima bwanjye. Mu buzima bwanjye. Winumbere umwami. Umbere umwami. Umbere n'umukiza. Umbere n'umukiza. Reka amaraso yawe Yesu Kristo. Reka amaraso yawe Yesu Kristo. Anyoze. Anyoze. Mva n'icyaha cyose. Mva n'icyaha cyose. Naba nzi. Naba nzi. Naba ntazi. Naba ntazi. Mereye kugiye navukiye. Mereye kugiye navukiye. N'igihe cyose. N'igihe cyose. N'icyo Satani yaba nshinja. N'icyo Satani yaba nshinja. Nacyo ndagisaba imbabazi. Nacyo ndagisaba imbabazi. Kandi data wera. Kandi data wera. Ijambo ravuga ngo. Ijambo ravuga ngo. Tutababarira. Nitutababarira natwe ntaguzatubabarira. Natwe ntaguzatubabarira. Babariye umuntu wese. Babariye umuntu wese. Wankomerekeje. Wankomerekeje. Wambabaje. Wambabaje. Nunamvuga nabi. Nunamvuga nabi. Nunkorere ibibi. Nunkorere ibibi. Basabiye umugisha. Basabiye umugisha. Nuko ijambo ryawe ritubwira. Nuko ijambo ryawe ritubwira. Nyuzuza mwuka wera. Nyuzuza mwuka wera. Andinde ubugingo bwanjye. Andinde ubugingo bwanjye. Andereke inzira. Anyereka inzira. Ambere umufasha. Ambere umufasha. Kandi nkweretse n'ubugingo bwanjye. Kandi nkweretse n'ubugingo bwanjye. N'ubuzima bwanjye bwa buri munsi. N'ubuzima bwanjye bwa buri munsi. Kitagenda cyose. Kitagenda cyose. Gishyire ku murongo. Gishyire ku murongo. Imiryango ifunguye itagomba gufunguka. Imiryango ifunguye itagomba gufunguka. Uyifunge. Uyifunge. Igomba gufunguka ifunze uyifungure. Igomba gufunguka ifunze uyifungure. Nyobora. Nyobora. Ngira umwe nawe. Ngira umwe nawe. Kuva uyu munsi ndemeje. Kuva uyu munsi ndemeje. Ndi umwana wawe. Ko ndi umwana wawe. Ndi umukozi wawe. Ndi umukozi wawe. Ndi inshuti yawe. Ndi inshuti yawe. Kora icyo ushaka. Kora icyo ushaka. Mu bugingo bwanjye. Mu bugingo bwanjye. Nk'uko mu ijuru byateguwe. Nk'uko mu ijuru byateguwe. Yesu Kristo ryawe. Mu izina rya Yesu Kristo ryawe. Bisenze kandi nizeye. Bisenze kandi nizeye. Amen. Amen. Data ndagushima ku buzima bwa mwene data. Ndagushima Mana ko uri Imana nziza. Icyo wateguye ntabwo ari cyo abantu bategura. Mana nicyo tugukundira. Nicyo ngukundira. Amanywa nijoro uhora untangaza. Tufata ingendo tujya mu bindi ariko ufite izindi gahunda. Nemeza data ko icyo wamwemereye, icyo wamuremeye ari cyo kizaba mu izina rya Yesu. Kuko twasenze ngo wakwizeye ngo ntazakorwa n'isoni. Mana ndamusengeye mu izina rya Yesu. Ikibi cyose cyamu kimuri imbere munsi kiveho mu izina rya Yesu Kristo. Inshuti yose yari muri handi itavuye muri wowe imuveho mu izina rya Yesu Kristo. Tangira umwubakira ubuzima bwiwe, wubake gahunda ziwe Mana. Wahuye yari awenda agendaga bitari muri gahunda zawe ahagarare mu izina rya Yesu. Kandi asenge protection y'ubuzima bwiwe, nasengeye umutima we Mana. Icyari kimurimo cyose kitari cyawe kivemo au nom puissant de Jésus. Musabiye amahoro atangwa na Yesu Kristo, musabiye umunezero uva mu gakiza. Musabiye Mana ubugingo bwawe mubemo mu izina rya Yesu. Kuva uyu munsi yumve ataremerewe, icyari kimuremereje kiragiye mu izina rya Yesu. Ndategetse ubuzima bwiwe bibe under the spirit of God. Ndategetse imigambi yiwe ije sous la volonté du Saint-Esprit. Ndagushima Mana ku bugingo bwe, ndetse n'abari kutwumva muri kano kanya bashobora kuba basenze rino sengesho, nabo bagenderere ibyo bakeneye ubibahe bitewe na gahunda zawe nuko ubyifuza mu buzima bwacu. Guje muri atubwira ngo icyo twifuriza si kibi ngahubwo ni cyiza. Mana rero nkabatsengeye mfataga ino gahunda, uhu umugisha Sandrine n'abakameramani, uhu umugisha Mana ino TV show yeme wemeye kugira ngo twaturireho ijambo ryawe, twaturireho akakiza kawe. Amen. Nuko ariho wabiteguye kandi wafitiye umugambi. Reka uyu mugisha rero babonye uyu munsi uzabakomeza n'imiryango yabo yose, ndetse n'akazi bari gukora. Uhabwe icyubahiro Mana, uhabwe icyubahiro ku buzima bwacu, uhabwe icyubahiro ku buzima bari uhabwe icyubahiro ku bantu bari kutureba, n'abatarakumenye bakumenye, n'abataragusobanukirwa gusobanukirwe, n'abakumenye bakumenye kurushaho Mana. Ariko nkaba nsenze ngo duha amahoro n'urukundo rwawe rwo rugendana natwe iteka ryose. Mu izina rya Yesu Kristo mbisenze nizeye. Amen. Hanyuma tugana no ku musozo. Ali,
hari ikintu uje kumbura kuri wa muntu mwabanye cyangwa se mpapa wawe uko abana bane en fait c'est vraiment un gukumbura ahubwo navuga ko malgré ibyabaye byose ari afite n'umutima mwiza nemeza ko nkuko navuze harani hano haranavuze ntabwo nari parfait nanje nawe ntabwo ari parfait ariko malgré nyine histoire yange nuko yagenze ariko hari nibindi byiza n'umuziho tubane ari umupapa mwiza wita kubana biwe donc agira ikintu cya nature cy'ububyeyi by'ubupapa mwiza kandi abantu bange baramukunda cyane malgré nyine ibyo byose bibaho icyo ngundi yaburya imitima y'abana icyo kintu igiye kubana abana n'abantu boroshye ibintu n'abantu baba simple ntagarantu bagira ibintu birebire rero ndashima rero Imana kuri icyo kintu kuyo myaka yose twabanye yari umupapa mwiza kandi ubitaho ubakunda malgré ibyo byose nyine byabaye reka tuvuge wenda ngo ni ugushaka kw'Imana ushaka kw'Imana ushaka ibw'Imana n'ukuri reka ngushimire cyane pe ndabizi n'ibintu bitaye byoroshye ufite urugendo wenda vuba ntabwo ndivuga umunsi ariko witanze kandi histoire yawe hari byinshi yangishije hari n'abandi benshi bazigiraho itumye umuhungu wifuje gora nawe muhura nawe hari byinshi igiye ku buzima bwawe amateka ku buzima bwa amateka ku buzima bwa urabyumva rero thank you where you are ndetse no muri mu kiganiro hari benshi cyane bari bukwigireho bamwe kugira umutima ukomeye abandi kumva ko bya bintu byabayeho bya bisomo bakabiganiriza n'abandi n'ukuri reka ngushimire cyane wakoze cyane nawe wakoze Sandrine byashimishije ko uyu munsi nagize ikiganiro n'umukobwa honestly kubera ko akenshi nibone nisangamo ariko hari nabagabo bababaye nabo simbibagirwe hari abasingo dad nyanganira nabo kabati kuki ukunda kwibanda cyane ku bagore natwe hari giye twababaye barahari kandi nabo ndajya ngumba rukonese namwe bagabo abagore babatanya abana niki namwe mihangane imana ibane namwe suko muri abagabo nyine mutagira amasantima namwe murayafite murababaye namwe rero imana bakomeze daheri zo n'imana yatuzaniye umusore nakunze bira ibibazo namubajije kuko ni ibibazo byiza by'abasore bashaka gushinga urugo n'abamama bafite abana ni ikintu bagomba gusengera si bibi ni byiza ariko ni ikintu bagomba gusengera imana ikaba prepara kubera ko ni indi challenge yani kuri wakoze cyane pe kandi reka mfuze urugendo rwiza thank you so much manager naduha amahirwe tuzaguherekeza thank you reka nshimire cyane na manager uri behind camera ndamushimiye cyane arabyumva hanyuma nawe reka ngushimire cyane ko witinyutse ukigirira icyizere ukaza guhura rwose n'umumama mwiza cyane nk'uyu nguyu ni icyizere wigiriye kandi nkubwira ngo yakubwiye byose ko ari ukwizera Imana izere wenda amasengesho hari icyo azakora mubwira ngo wakoze cyane nawe ndagushimiye cyane kubwo kumpuza nawe nawe ndamushimira cyane Imana imuhe umugisha azagira urugendo rwiza nagendayo Imana izamurindagire y'amahoro thank you so much Gasaro TV.